ni umubyeyi witwa Bihoro Ubusa Jacqueline utuye mu murenge wa Masaka ho mu kagari ka Gako mu mudugudu w'abatangamundu mu karere ka Kicukiro ukomeje gutabaza nyuma yaho umunyamabanga nshingabikorwa w'akagari ka Gako aje kumusenyera uruzitiro rwiwe mu rugo amubwira yuko yarengereye ngo ubutaka bwa leta nk'uko asobanura uko byagenze kugiraga ngo uyu munyamabanga nshingabikorwa ashobore kuba yamusenyera Kitefe je yaransenyeye ansenyera nta azana abantu arabasenyera aransenyera asenyera urugo rwanje iki makuru mfite aravuga ngo nararengereye ngo natwaye ubutaka bwa leta ndanani ndabona none leta ko nange yantuje nararengeye kwicyo kibanda cy'akagari atari aho cyari kiri ikibanda cy'akagari cyari kwikone aho cyari wari cyari kibanda cya robine baje kuhubaka ntacyo sinajuriye kuko nari nzi ko ari kibanda cy'urusange ari cya leta nyine ariko ntungurijwe nuko ejo yaje aransenyera ntabwo mbize mwana mubaza icyaba kihishe inyuma kuko natungurwe nuko nasenyewe gusa kandi uruzitiro barushenye ndi kugasi kuri ubu ndasaba ko urugo rwanjye rwasubirana ugeze bibiri izindi nzego ku gitifu ari kukubangamira oya ntabyo navuze numvaga ari ibintu ibi bintu numvaga ko ari ibintu byoroshye ariko ejo natungurwe nuko yashitse hasi nje nitwa Kimpa Josiane bwarakeye mu gitondo dusanga hano barimo baratemagura turamubaza ise gitifu kuko dutemera urugo ngo dukugaruza ubutaka bw'akagari wabibwiye ndese ngo nabibwiye mukecuru se inama y'akagari yarateranye ngo yarateranye ngo iraza ngo ibyigaho ngo bemeza ko bari kugaruza ubutaka bw'akagari ubwo rero tubona bashaka kuza gusenya nanga hari amatungo y'ihene turababwira tereka reka ntabwo bishoboka nabwo mu gitondo aratubwira ngo mu gitondo bagomba kwabyukira bahasenya turasaba ko leta tuvuganira kuko hari abantu babyishye inyuma abaturanyi bacu baraturengereye nibo bavuga yuko ngo ubutaka ari ubw'akagari umuturanyi wacu uyu nguyu Ibyaka karengane yakorewe kandi bikomeza bisobanurwa na bamwe mu batujwe nawe mu gihumbi kimwe 1997 na leta bakavuga ko akagombye kubagira igikorwa n'inzego z'ubuyobozi kugira ngo uyu mubyeyi ashobore kuba yarenganurwa aha hantu ukuntu mpazi hari ikibanza cy'amazi ya egitorogazi ivuyeho hajya ha amazi ya wasake ntago higeze rero ikibanza cy'umuntu kuko uyu mumama bahamuhaye kera 95 intambara irangira nibwo bahamuhaye 97 nibwo yahatuye aka kagari bakubatse 2015 ibyo aribyo byose umuntu byihishe inyuma ni gitifu wenyine kuko ntiyigeze akoresha inteko rusange ngo tuvuge kuri bino bintu ntago yigeze agira umuturage n'umwe abibaza we yaraje gusa ate mu rugo rw'umuntu atabivuze nta nama yakoresheje nta n'iperereza yakoze ngo yumve ngo uyu muntu aha hantu yarengereye akagari gute hashize igihe kinini cyane ahacyutuye ntawe w'umunyamakuru ugomba kumuvugira ugakora n'ubuvugizi reba kuva umuturage hatuye bataha no mazu 97 kuva 97 umuntu atuye aha kugeza uyu munsi 2023 ubwo se yasenyerwa te kandi hafitiye ibyangombwa byuzuye kandi ahangaha atarigeze ikibanza noneho gitifu nabaye nimero ya kino kibanza ko hari ikibanza iki cyari gisigara cya robine ya egitorogaze kuva kera na mbere y'intambara aha hantu hari ivomero ntago rero hari iki hari inzu yinzu bayubatse je ubundi ni mu kibanza cya wasakurebye kibazo cyahangaho ukuntu ugiye nakivuga uko mbizi ahangaha batwubakiye imidugudu leta niyo yatwubakiye iyi midugudu kuko twari mu mazu y'icumi y'abagiye bahunze ubwo rero niko batwubakiye ubwo igihe twaje kwimukanaho mbese ubanza ari nk'inyuma y'umwaka umwe kuri ubu rero ikintu jyewe navuga hano nuko imidugudu yacu guhera ku hano ku muhanda kuri iki kibanza cyo ku muhanda gihera ahangaha ukuntu muhashenye sinkuzi none se ko ahangaha maze imyaka myinshi icyo kibazo kije gute kwaba hatuye igihe kirekire uyu mwaka iki kibazo kivutse gute murasaba iki ikintu dusaba kimbona ko mwamurenganura mukamuha ahantu he mushaka kumutwara uyu nguyu iki kibanza cye uko kireshya gutya niko nahari iwacu niko hameze ubwo rero yubase nawe areshyeshya n'aba bakurikirana nawe
sinzi rero ko mwabitekereje kugira ngo mube mwabasenyera. Ni mu gihe kugeza ubwo twatunganyaga inkuru twagerageje kuvugana n'umunyamabanga nshingabikorwa w'aka kagari ka Gako, atubwira ko ntacyo ashobora kuba yavugana n'itangazamakuru, ndetse tugerageza no kuvugana n'umunyamabanga nshingabikorwa w'umurenge wa Masaka nawe ntibyadushobokera. Ibyatumye tuhita tuvugana n'umunyamabanga nshingabikorwa w'akarere ka Kicukiro ariwe Mutsinzi Antoine, adusubiza ko bitarenze ku wa gatanu iki kibazo gishobora kuba cyahawe umurongo. Icyo twakora twakoze timu yacu kugira ngo irebe, ariko tuzi ko hari abaturage barengera abandi, hari abaturage barengera ubutaka bwa Leta. Ubu icyo tuvuze gukora turoreza timu kugira ngo imufashe turebe, ariko iyo dusanze ubutaka yararengereye ntabwo tuvuga ngo ibingibi ni turabugaruza. Kimwe nuko tutakemera ko umuturage arenganya undi muturage. Mfashije zo kuma nimero ze turoreza timu yacu kuwa gatanu, timu yacu izakorera aho ngaho. Ukurikije imyitwarire y'uyu munyamabanga nshingabikorwa w'aka kagari ka Gako, nta watinya kuvuga ko hashobora kuba hari ikibyihishe inyuma. Remi Ngabo Nziza, BTN TV mu karere ka Kicukiro mu murenge wa Masaka. Ni nyuma y'inkuru BTN TV twari twabagejejeho ya bamwe mu bahinzi b'umuceri bo mu gishanga cya Kinuzi giherereye mu burasirazuba bw'u Rwanda mu karere ka Kirehe ndetse na Kangoma muri koperative ya Kopreki Kinuzi. Bavugaga yuko babangamiwe n'imiyoborere mibi ya perezida w'iyi koperative wayobozaga igitugu nk'uko babidutangarizaga. Nta wanze kuyobora ariko bagiye bajya gufata imyanzuro, bagisha inama inteko, bagisha inama abahinzi yuko niba bene ibihombo nka ibyo no turimo ubusi ibyo no turimo uperezida vice president azi hano azi ingaruka yabyo, ariko umusaruro uzaboneka ategeke uko ashaka agene uko ashaka. Ubwo rero wasanga ni ibihombo gusa, baratugenzurira bakareba babona duhombye nyine, ubwo nibo babitugenera bakatuganiriza. Amaherezo nta kindi nyine nuko nitumara guhomba tuzabihagarika. Wakora ikindi gihe nka tuvugira ko koperative yacu itagenda neza kubera abayobozi barimo, kubera ko abahinzi ntabwo bafashwe neza, kubera abaperezida nta masoko abashakira umuceri nukuza bakatugenera igiciro, ntabwo baduha ku giciro kigezwe. Nukumva ibyo byose ni ubuvugizi, mwagenda mukatuvugira ko abahinzi bakandamizwa kubera ko nta soko ashaka hirya no hino, ahubwo we ni ukuvuga ngo nta handi mwemereye kugurisha kereka ku ruganda kwa Nkubiri. Perezida uriho ubu ntabwo twamutoye, ntabwo twamutoye kuko n'ikimenyimenyi ntabwo yari umuhinzi, ahubwo yajemo nyuma aza ari umuntu batuzaniye ngo uje kudufasha guhindura imikorere y'ubuyobozi ngo bube bwagaragayeho, ariko ntabwo yatowe n'abaturage, ahubwo baje bashyira ibiseke imbere mu buryo bwo gutora turandika n'ikimenyimenyi, ntibigeze bemerera ko twashyiraho n'umuntu wareberera abaturage kuko hari abandi bantu bari bari muri competition, nawe ntabwo bigeze bemerera ko dushyiraho abantu baturebera bareka amatora, kuko abo turi gutora ariko ari ukuri. Ubwo rero muri uko gusoma muri izo dupapuro twabaga twashyizeho ntago byagaragaye ko yatsinze, ahubwo uko bashakaga ijwi kuri bo bashaka kuriha niwe barihaga. Kuri ubu rero ntacyo yakemuye, ahubwo iyo twifuza cyane cyane ku kigendanye n'imicungire y'umutungo, yenda n'imicungire y'umutungo urebye n'ijisho rya koperative riri, by'umwihariko nka koperative yasuwe na perezida wa Repubulika akajya ibyo adusaba guhindura naho tugomba kuva naho tugomba kugera. Uyu munsi iyo uje ukareba imicungire yayo rwose yasubiye inyuma cyane, ntabwo bimeze neza. Twaba twifuza rero kubyibura, kandi impamvu yo kutamera neza irumvikana. Umucungamutungo uhari ubu tuvugana nta kizamini cy'akazi yakoze, ahubwo asa n'uwahawe impano aterekwaho kuko yarashanzwe yashinzwe ibintu by'ubucuruzi muri koperative byinjira n'ibisohoka. Reba rero kugira ngo umuntu ave kuri iyo nshingano y'ubucuruzi ajye kuba umucungamutungo uhagarariye umutungo ungana kuriya, ntabwo rero ubona mu micungire ntabwo bimeze neza. Aha bakaba barakomezaga basaba ko hakagombye kubagira igikorwa kugiraga ngo imiyoborere mibi ikomeje kugaragazwa na perezida w'iyi koperative ishobore kuba yagirwa ku musozo. Twebwe ibyo twifuza twumva cyakorwa nka koperative yasuwe n'umukuru w'igihugu akayisigira umugisha wa kibyeyi, twifuza ko inzego zo hejuru apano turere, kuko iyo turebye uturere ubona ko bamwe mu bagabo nk'umuyobozi w'akarere ka Ngoma, umugabo ni perezida w'inama y'ubugenzuzi, rero uwo kumubwira ngo naze adufashe kurema imicungire mibi ya koperative ntabwo ayicunga, kandi bigaragara yuko
harimo bamwe bo muri mu muryango muri famiye rero harabaye izindi nzego zo hejuru zisumbuye zirenze ku turere zikaza zikadufasha gukemura ikibazo cy'imicungire mibi ya koperative twumva ari byo byadufasha kuko iyo turebye tubona irimo kugenda igira harinde mukanka koperative yari imaze gukomera iri mu rwego rw'igihugu iza mu makoperative atanu ya mbere ni mu gihe kugeza ubwo twateguraga inkuru ikigo gishinzwe guteza imbere mu Rwanda amakoperative RCA cyavugaga yuko kigiye kuba cyasura igikoperative kikareba bimwe mu bibazo uruhuri koperative ifite kuri ubu ngubu umuyobozi w'ikoperative Ushereza France avuga yuko koko iki kigo gishinzwe guteza imbere mu Rwanda amakoperative cyabasuye ndetse ari n'umurongo kigiye gutanga mu minsi iri imbere ntabwo turabona raporo ariko muri rusange koperative yacu ihagaze neza ari mu micungire y'umutungo ari no mu miyoborere aba twumva dutegereje raporo yabo kuko bazayiduha muri iyi minsi kugira ngo RCA yaraje yazenguruka mu bahinzi bose ahenshi yarahageze kandi dufite inteko rusange mu kwezi gutaha kwa cumi nk'uko ziteganywa n'itegeko intumwa zabo zizagaragariza aho koperative ihagaze kugira ngo bakomeze bagire icyizere serivisi zose ziratangwa turaje barabona abari bafite akarengane bararenganuwe twatwumva nta kibazo kindi kiri muri koperative ya Koperative cyose ni mu gihe kugeza ubwo twatunganyaga inkuru amwe mu makuru twamenye niko kuri ubu ngubu uyu muyobozi w'iyi koperative Ushereza François agiye kuba yakwegura mu nteko iteganyijwe rusange muri uku kwezi kwa cumi Remy Ngabonziza BTN TV mu karere ka Kirehe mu Burasirazuba bw'u Rwanda.